iminsi ibaye ibiri ho mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Muyumbu. Umurambo w'umusore uri mu kigero cy'imyaka 27 y'amavuko utarakurwa mu birombe bicukurwamo amabuye ya kampani ya Seko nk'uko aba baturage babisobanura. Iradukunda Irene, ejo twageze ibyago isaha 9 umwana wacaga muri kino kidendezi, duhamagara ubuyobozi butugeraho bwije marine zatugezeho nijoro, batubwira ko batamukuramo ngo bitewe n'uko amasaha yari yakoze amazi yijimye. Kugeza batwemera ko saa moya za mu gitondo baraza kudufasha bakabwira umuntu wacu tukabasha kumukurikirana, aho kugeza amasaha bwaye 3 abayobozi baratugeraho. Mu kanya bavuye abapolisi baraza barareba, nta kintu batuvugishije bahise basubiraho baragenda. Nitwa Mujabire Mirene. Ejo twagize ibyago, umwana wacu agwa mu mazi, agwamo 9, abayobozi bahageze nijoro. Bahageze batwizeza ibitangaza yuko baramudufasha kudumukuramo mu gitondo saa moya, ariko kugeza iyi saha tuvugana nta muyobozi n'umwe urahagera uretse abaturage bonyine nibo bahari. Bakomeza basaba ko hakagombye kubagira igikorwa kugira ngo uyu murambo wa nyakwigendera ushobore kuba wakurwa muri ibi birombe, ndetse bakagaragaza yuko ikiri gukorwa ari ugushinyagurira uyu murambo. Bagira ngo mudukore ubuvugizi tubashe kubona umurambo wacu tuwukingura. Turifuza ubufasha bwanyu. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru, uyu murambo wa nyakwigendera wari utari washobora kuba wakurwa muri ibi birombe, ndetse twagerageje no kuvugana na nyiri ibi birombe adusubiza mu magambo yagira ati: ndakumva shefu, vuga iby'imirambo ngira mu mirambo. Remi Ngabonziza, BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Muyumbu. Ngo ni ikibazo cyatangiye ubwo ayo mazi yo mu mugezi wa Kinuni yahindurirwaga inzira maze akanyurwa hafi y'aho abaturage batuye, kuvugwa mu bihe by'imvura yagiye yuzura ari nako yishakira inzira agenda asatira aho abaturage batuye, agenda hakura imanga ndende ku buryo ngo amazu y'abaturage asigaye ku manegeka andi akaba yarasenyutse, ndetse ngo n'ikiraro cyahabaga kikaba cyaratwawe n'amazi. Aya mazi ntago ari hano yacaga. Amazi arahijya hariho umugenda yacagamo agahenguka muri kiriya kiraro kiri hariya. Ubwo rero ukuntu baje kudushiramo aya mazi niyo yatumije ahangaha hari duka. Dufite imbogamizi cyane kuri uyu mugezi, murabona ko uri kudusenyera. Mu gihe cy'imvura ahangaha habwa uyu mugezi uwuzuye ukaza hano mu giturage. Ubwo rero no kwambuka bikaba bidashoboka. Haba imvura yaguye yabitaguye ahantu habaye habi cyane, urabona urwobo rufite nka metero zikujya mu 50. Ikindi aba baturage bavuga ko gihangayikishije kurushaho ni uburyo ayo mazi agenda asatira umuhanda wa kaburimbo Musanze Rubavu, ku buryo ngo hatagize igikorwa mu maguru mashya bizarangira uyu muhanda nawo uridutse. Urabona rwose umuhanda wa kaburimbo nawo wageze igihe wabaye mu manegeka byarangiye, kandi uyu muhanda urazwi cyane, ugiye ugeze Rubavu Gisenyi ugakomeza ukongera ukagera Musanze. Ariko rwose imihahire igiye kuzahagarara bitewe n'ibiza bitwugarije biri hano. Nurese urabona uriya muhanda utazazuka ukaza muno mu mazi koko, nawe uzaza nagumiriza guca ahangaha. Umuhanda wa kaburimbo nawo uri kubona uri gusatirwa n'aya mazi, kandi urabona n'umuhanda wa kaburimbo urahegereye, urabona nawe uri kugenda uri kumera nk'aho uri gusatirirwa n'amazi. Urabona wa kaburimbo numara gusatirwa nawe uri kuwureba ukumeze, numara kuriduka bizaba bitarangiye se. Icyifuzo cy'aba baturage, barasaba ubuyobozi kubwashyira imbaraga mu gukemura iki kibazo, niba gusubiza uwo mugezi mu nzira wanyuraga mu mbere bidashoboka, aha wanyujwe hakaba hakubakirwa mu buryo bukomeye, ndetse hagashyirwa n'ikiraro gikomeye abaturage bazajya bambukiraho, kugira ngo uyu mugezi udakomeza kubasatira no kubasenyera uteretse no gusenya umuhanda wa kaburimbo. Ubuyobozi ikintu bwakora byihuse bugomba gushyiramo imbaraga, kuko rwose dufite ikibazo abaturage ba hano muri Kabagundu bashaka ubwa uko bakwambuka bagiye guhahira abana mu masaha y'umugoroba cyangwa se ya mu gitondo abana bagiye ku ishuri bakabura aho banyura. Icyo badukwa kugira aya mazi atazaja hano uyu muhanda, amazi bayakishira hirya yacaga mu mugenda wira hirya akaja hinguka mu kiracyo cira hirya. Ni imbogamizi cyane, dukeneye ubufasha mu gihe cyihuse. Mudukorere ubuvuganizi rwose, hanyuma badutabare baturengere, kuko aga mazi ntigahoza aha twahubatse nta mazi gahari.
turi gusaba ubuvugizi ngo turebe yuko badutabara rwose aha hantu hagakorwa amazi ntase ntadusenyere. Ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu ntacyo bwavuze kuri iki kibazo, kuko twagerageje guhamagara umuyobozi w'aka karere Madame Mukandayisenga Antoinette ndetse n'umuyobozi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Habanabakize Jean Claude, bose nta numwe witabye telefone ndetse n'ubutumwa bugufi twohereje twashoje gutegura iyi nkuru nta gisubizo turabona. Hagataho tukaba dutegereje icyo ubuyobozi buzabivugaho, iyi nkuru tuzongere kuyigarukaho mu makuru yacu ataha. Aba baturage kandi baranavuga ko iki kibazo batahwemye kukigaragariza inzego z'ubuyobozi, nyamara ngo ntihagire igikorwa, dore ko nguko iminsi igenda ihita ari nako kigenda gifata indi ntera. Iyo tugambye ugira ngo abayobozi ntabwo babibona, ntibabireba, baratureberera, mbese bakabona ko naho twagenda nta kibazo bafite. Gaston Nirembere, BTN TV. Aba baturage bo mu mirenge ya Rusarabuye na Rwerere yo mu karere ka Burera baravuga ko babangamiwe bikomeye no kuba hari bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze babanza kubaca amafaranga yiswe ikiziriko kugira ngo babashyire ku rutonde rw'abagomba guhabwa inka muri gahunda ya Gira Inka Munyarwanda. Ibintu aba baturage bavuga ko bituma bamwe bavuzwa uburenganzira bwabo bwo guhabwa inka kubera ko babuze icyo batanga, bagasaba ko ibi byacika burundu. Nabihagaraho guca birimo udafite ikiziriko cy'ibihumbi 20 ntago baguhe, ahubwo n'uwayihawe yumva yayigurisha ahubwo bakongera bakamuhindi kubera ko ubuyobozi baraziguranye bayitanga se wayibona nta mafaranga ubonye. Yaje bundi nkubona arasohotse muri Girinka warangije abanyaka ibihumbi 40 none nabikura he? Njyewe muri iyi minsi naje kuboneka mu bazahabwa Girinka, noneho ngiye kwireba nsanga muri Girinka bankuyemo mukubakira nza gusohoka mu batishoboye. Ibyo byose nta n'ikibazo nta n'ikintu na kimwe nayo nabona. Iyi niyo mpamvu bankuye muri umudugudu wankuye. Ikiziriko cy'ibihumbi 20 cyangwa 30 ntibaguhiyo, abazibona nabo bikomeje barabona icyo kiziriko, wowe utarakibona ntabayivuye. Umuyobozi w'akarere ka Burera Mukamana Sorina yavuze ko bagiye gukurikirana iki kibazo cya bamwe mu bayobozi bo mu nzego z'ibanze babanza gusaba abaturage amafaranga kugira ngo babashyire ku rutonde rw'abagomba guhabwa inka, kuko ngibyo byaba ari ruswa kandi bikaba bihanwa n'amategeko. Turimo kujya tubakangurira nyine ni gahunda igamije gusobanura abaturage gahunda za leta bakazumva bakazisobanukirwa, harimo n'imitangire ya serivisi zigurwa na serivisi zitangirwa ubuntu. Rero gahunda ya Gira Inka ni inka umuturage ahabwa akayihabwa ku buntu, amabwiriza yayo arahari hose. Ngira ngo nkangure abaturage beza b'akarere ka Burera, ngo ndakubivugaho rwose, ntibazajye bemera gutanga ruswa ahubwo bajye badutungira agatoki. Ni kuri cyane kuko ruswa imunga igihugu, bashishikariza no kudutungira agatoki aho byaba biri kugira ngo tubakurikirane. Aba baturage baravuga ko uku gucibwa amafaranga kugira ngo bashyirwe ku rutonde rw'abagomba guhabwa inka muri gahunda ya Gira Inka Munyarwanda ndetse n'izindi serivisi zabagenewe zitangirwa ubuntu. Aba baturage barahamya ko ibi bituma benshi mu batishoboye bagoma mu bukene bakadindira ndetse bagakomeza no gusigara inyuma mu iterambere kubera ko babuze icyo batanga. Gaston Nirembere, BTN TV. Burana no mu kagari ntawe ndaburana nawe, icyo nabonye n'icyo ni ishyamba ryanjye benda kunsinda hejuru. Nkubwije kuri ndimo gutakambira mwebwe abayobozi mubifitiye ububasha, ni mu ntabare kuko nta cyaha mfite imbere y'Imana. Ni Muzatsinde Elias utuye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Mukama mu mudugudu wa Ngoma mu kagari ka Kagina uri gutabaza nyuma y'uko imitungo yasigiwe n'ababyeyi be akomeje kugenda yihuguzwa, nk'uko asobanura uko byagenze kugira agashobore kuba yayihuguzwa. Barangise n'ibyuma oya mfite n'ifoto ibigaragaza no kwa muganga nagiye ntawo ntageze nivuza, enda n'uyu mwana yabikubwira enda nawe bivuge rwose, enda hagu muhereze nawe bivuge rwose. Iyo hagize imana kurishi aba naravutse nakarumbi bibiri sanze butaka ari ubwa data. Mbega nakuze nzi ko ari ubwa data, ariko na n'ubu ngubu navutse buburanwa n'ubukiburanwa arabatsinda kenshi aho kubera amafaranga ntabwo ibyo bijya birangiye. Bagiye kohereza ubutaka bisanga ubutaka bwacu ishyirahamwe Covemu ryibaruje ubutaka bwacu, tujya ku isibo, tujya kwa cemani, tujya ku kagari, tujya ku murenge, tugiye ku murenge batubwira ko batubaruje ubutaka bwacu. Ubwo baravuga ngo twebwe ntabwo twabishobora, tubohereje ku rukiko. Tugeze ku rukiko bareba ko n'ubundi batubaruje ubutaka bwacu, dutanga ikirego imyaka tugitanze imyaka iba itatu, dutanga ikirego ku rukiko
bakatubwira ngo imyaka ibiri irashize tugiye tubabaza ngo ese ikiba cyacunze gite gusa ko ntaracyo barayisohoye turayifite turayifite ngo baratubwira ngo bazaza kureba ikiba cyacu kimeze ariko imyaka itatu ishize turajyayo turajyayo twababaza n'ikiba cyacunze gite ngo tuzaba tuzaza twasubirayo tuzaba tuzaza tugiye nk'icyiro nka 20 iri imyaka itatu ishize batubwira ngo bazaza bazaza akomeza asaba inzego zijye zitandukanye kuba zakinjira muri iki kibazo kugira ngo ashobore kuba yasubizwa imitungo ye ndetse ashobore no kuba yabona ubutabera icyaba gisabwa ni uko yagaragaje ibyangombwa by'ubutaka bwiwe nabo bakazanira ibyabo bakareba ibifite agaciro cyacyo ibyangombwa byo kubasha ko bifite ariko ibyabo ntabwo bihuye n'ibyiyunguri bya papa rero z'umuyobozi ni uko mwatubwira urukiko rukaza kudutabara kuko ibiti byanjye barabitemye ubuyobozi bw'akagari burabizi ibyangombwa byo kubitema twarabaryeye aravuga ngo twihangane ni urukiko bazaza badutabare tutajya ku rukiko ngo tuzaba tuza nyuma duhangwa zarabuze imyaka iba itatu twagiye n'ejo bundi mushiki wanjye agiye uburana urubanza bitanganye ndetse kirata arababaza ati ntibamusubize mbese tujye ngo natwe mudufashe kuko koperative kuvimura tubangamiye rwose batumye ite rya mbere ibindi bigiye kwera kandi twe twavana ibidutunga turagira ngo nkamwe mudukuriye mutubarize inzego zo hejuru baze badutabare murakoze ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru twagerageje kuvugana n'inzego izo arizo zose z'aka karere ka Nyagatare ntibyadushobokera iyi nkuru tukaba tuzayigaruka mu makuru yacu ataha Remi Ngabonziza BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Mukama.